Tubahaye ikaze mwese abadukurikiye, abaduteze amatwi ndetse n'amaso, tubahaye ikaze kuri Shaka Provisoire, aho dukosora ibibazo bigiye bitandukanye byibandwaho mu kizamini cya provisoire. Mwese abaduteze amatwi ndetse n'amaso, ikaze, ndetse n'umuntu ushobora kwifuza ko twamwakira kode aho yaba aherereye hose mu Rwanda, yaduhamagara kuri 0723579083, niyo nimero watubonaho, haba kode ya permis ndetse n'iya provisoire, dushobora kuba twagufasha. Ikibazo cya mbere cy'uyu munsi: mu byapa bikurikira ni ikihe cyerekana umuhanda udakomeza? Mbese mu byapa bikurikira ni ikihe cyerekana umuhanda udakomeza? A, icyapa C1, aha muri kukibona ni iki ngiki, mbese ni icyapa C1. B, icyapa E14, icyapa E14 ni iki ngiki. C, icyapa C2A, iki mbese ni iki ngiki, icyapa C2A. D, icyapa B2A, mbese ni iki ngiki. Mbese wowe wahitamo iki? Nizere ko agakayi kawe wakegeje hafi kugira ngo ubashe kumenya urugero ugezeho wiga amategeko y'umuhanda. Rero aha igisubizo nta kindi ni B, ni icyapa E14. Icyapa E14 nicyo cyapa cyerekana umuhanda udakomeza, ni iki ngiki, icyapa E14. Ikibazo cya kabiri: icyapa kimenyesha kugendera mu muhanda ubisikanirwamo gifite, icyapa kimenyesha kugendera mu muhanda ubisikanirwamo gifite: A, ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. B, ishusho ya mpande 3 mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. C, ishusho ya mpande 3 mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. D, ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. Mbese wowe uzi ko iki cyapa kimenyesha kugendera mu muhanda ubisikanirwamo kirangwa n'ibihe muri ibi batubwiye? Aha rero igisubizo nta kindi ni B, icyo cyapa kirangwa n'ishusho ya mpande 3 mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. Igisubizo ni B. Ikibazo cya gatatu: igice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku mirongo ibiri yera icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza kiba ari? Igice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku mirongo ibiri yera icagaguye ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza kiba ari: A, inzira y'abanyamaguru. B, agahanda k'amagare. C, A na B byose ni ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese aha wowe uri kumva igisubizo cyaba ari iki? Twihuse rero, aha igisubizo nta kindi ni B, icyo gice cy'inzira nyabagendwa kaba ari agahanda k'amagare. Icyo gice cyavuzwe haruguru kiba ari agahanda k'amagare. Ikibazo cya kane: umurongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kuwurenga uretse mu gihe. Umurongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kuwurenga uretse mu gihe, mbese ni ryari? A, agomba kunyura ku kindi kinyabiziga. B, agomba gukatira ibumoso. C, guhindukira cyangwa kujya mu kindi gice cy'umuhanda. D, ibi bisubizo byose nibyo. Mbese wowe aha uri kumva wahitamo iki muri ibi ngibi? Aha igisubizo nta kindi rero ni D, ibisubizo byose nibyo, kuko uwo murongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kuwurenga uretse igihe agomba kuba ari kunyura ku kindi kinyabiziga cyangwa ashaka gukata ibumoso, bitaba ibyo akaba ari guhindukira cyangwa kujya mu kindi gice cy'umuhanda. Igisubizo ni D. Gatanu: amatara ndangacyerekezo agomba kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera nibura ya. Amatara ndangacyerekezo agomba kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera nibura ya: A, metero 100. B, metero 200. C, metero 150. D, metero 250. Mbese wowe uzi ko aya matara ndangacyerekezo agomba kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera ingana ite? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Aha igisubizo nta kindi rero ni C. Ayo matara agomba kugaragara nibura mu ntera ya metero 150 nijoro igihe ijuru rikeye. Igisubizo ni C, ni metero 150. Icya gatandatu, ugeze mu masangano y'umuhanda aho usanga ibimenyetso bimurika bidakora, wakora iki igihe umukozi ubifitiye ububasha aguhaye iki kimenyetso? Mbese ugeze mu masangano y'umuhanda aho usanga ibimenyetso bimurika bidakora, wakora iki igihe umukozi ubifitiye ububasha aguhaye iki kimenyetso? Muri kubibona hano muri iri shusho, mbese wakora iki nk'uko byavuzwe haruguru? A. Gukata ibumoso gusa. B. Gukata iburyo gusa ugakomeza imbere. C. Guhagarara ku murongo wo guhagarara umwanya muto. D. Komeza imbere gusa. Mbese wowe aha wakora iki? Nizere ko rero wamaze gusubiza. Ahangaha igisubizo nta kindi rero ni C. Nta kindi ukora ni uguhagarara ku murongo wo guhagarara umwanya mutoya, ubundi ukumva icyo akubwira, kuko aba agira ngo uhagarare agire icyo akubaza cyangwa akumenyesha. Twihuse rero n'ikibazo cya karindwi, ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora abonye otobisi iri kuva aho zagenewe guhagararwamo? Mbese ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora abonye otobisi iri kuva aho zagenewe guhagarara? A. Gukomeza iruhande kuko ufite uburenganzira bwo gukomeza. B. Gabanya umuvuduko maze ureke ikomeze. C. Gerageza unyureho kugira ngo atagutinza. D. Menyesha umuyobozi wa otobisi aguhe inzira. Mbese aha muri ibi wowe uramutse uri umuyobozi w'ikinyabiziga, ni iki wakora ubonye iyo otobisi? Aha rero igisubizo nta kindi ni B, ni ukugabanya umuvuduko maze ukareka otobisi ikabanza igakomeza. Igisubizo ni B, ni ukugabanya umuvuduko maze ureke ikomeze. Umunani, ikibazo cya munani, uretse ku byerekeye imihanda irombereje y'ibisate byinshi n'imihanda y'imodoka, igice cy'umuhanda kiri hakurya y'umurongo mugari wera ucibwa ku muhanda ngo ugaragaze inkombe mpimbano zawo kigenewe ibi bikurikira: uretse ku byerekeye imihanda irombereje y'ibisate byinshi n'imihanda y'imodoka, igice cy'umuhanda kiri hakurya y'umurongo mugari wera ucibwa ku mihanda ngo ugaragaze inkombe mpimbano zawo kigenewe ibi bikurikira. Mbese ni ibihe? A. Guhagararwamo umwanya muto gusa. B. Guhagararwamo umwanya munini gusa. C. Guhagararwamo umwanya muto n'umunini. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe muri ibi urumva igisubizo cyaba ikihe? Muri ka gakayi kawe nizere ko wamaze kubona igisubizo, wamaze no kucyandika. Aha rero igisubizo nta kindi ni C. Icyo gice cyangwa aho haba hagenewe guhagararwamo umwanya muto n'umunini. Igisubizo ni C, ni uguhagararwamo umwanya muto n'umunini. Ikibazo cya cyenda, ikibazo cya cyenda, amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibivuzwe haruguru. Amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibivuzwe haruguru. Ni ibihe rero ibyo binyabiziga? A. Ibinyabiziga ndakumirwa. B. Ibinyabiziga bikora mu mihanda. C. Ibinyabiziga bifite ubugari burenze metero 2.10. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Mbese aha wowe wahitamo iki? Aha rero igisubizo n'ubundi nta kindi ni D, ni A na B ibisubizo by'ukuri. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ibyo binyabiziga ni ibinyabiziga ndakumirwa ndetse n'ibinyabiziga bikora. mu mihanda nibyo bigira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibyavuzwe haruguru. Icya 10, ikibazo cya 10: ahatari mu nsisiro, ibyapa biburira n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera ikurikira y'ahantu habyerekana. Ahatari mu nsisiro, ibyapa biburira n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera ikurikira y'ahantu habyerekana. A, metero 150 kugeza kuri 200. B, metero 100 kugeza ku 150. C, metero 50 kugeza ku 100. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe aha wahitamo iki muri ibi ngibi? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Aha igisubizo rero nta kindi, ni A, ni metero 150 kugeza kuri 200. Atari mu nsisiro, ibyapa biburira n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera nibura ya metero 150 kugeza kuri 200 y'ahantu habigaragaza. 11, ikibazo cya 11: ibinyabiziga bifite ubugari burengeje ibipimo bikurikira bigomba kugira amatara ndangaburumbarare. Ibinyabiziga bifite ubugari burengeje ibipimo bikurikira bigomba kugira amatara ndangaburumbarare. Ibyo bipimo ni ibihe rero? A, metero 2 na santimetero 10. B, metero 2 na santimetero 50. C, metero 3. D, metero 2. Mbese wowe aha urumva igisubizo cyaba ari ikihe? Twihuse rero, aha igisubizo nta kindi, ni A, ni metero 2 na santimetero 10. Igisubizo ni A, ni metero 2 na santimetero 10. 12, ikibazo cya 12: imizigo yikorewe n'amagare, velomoteri, amapikipiki, ibinyamitende by'ibiziga bitatu n'iby'ibiziga bine bifite cyangwa bidafite moteri inyuma ntibishobora kurenza ibipimo bikurikira. Imizigo yikorewe n'amagare, velomoteri, amapikipiki, ibinyamitende by'ibiziga bitatu n'iby'ibiziga bine bifite cyangwa bidafite moteri inyuma ntibishobora kurenza ibipimo bikurikira: A, santimetero 20. B, santimetero 30. C, santimetero 50. D, santimetero 60. Mbese aha wowe wahitamo iki? Aha rero igisubizo nta kindi, ni C, ni santimetero 50. Ntabwo inyuma bishobora kurenza santimetero 50. 13, ikibazo cya 13: rumoroki zifite ubugari ntarengwa bwa santimetero 80 zishobora gushyirwaho akagarurarumuri kamwe gusa iyo zikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira. Romoroki zifite ubugari ntarengwa bwa santimetero 80 zishobora gushyirwaho akagarurarumuri kamwe gusa iyo zikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira: A, velomoteri. B, ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande. C, amavatiri y'ifasi. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese aha wowe uri kumva wahitamo iki? Ahangaha igisubizo nta kindi rero, ni B, ni ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande. Igisubizo ni B, ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande. Ikibazo cya 14: ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimyasa ribonesha mu mpande zose. Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimyasa ribonesha mu mpande zose. A, ibinyabiziga bifite ubugari burenga metero 2 na santimetero 10. B, ibinyabiziga bya Polisi y'Igihugu. C, ibinyabiziga ndakumirwa. D, ibisubizo byose ni ukuri. Mbese aha wowe wahitamo iki? Aha rero igisubizo nta kindi, ni C, ni ibinyabiziga ndakumirwa. Ibyo binyabiziga bigomba kugira itara ry'ubururu rimyatsa ribonesha mu mpande zose. 15 rero, ikibazo cya 15: ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwa rumoroki ikuruwe na bene icyo kinyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwa rumoroki ikuruwe Na bene icyo kinyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira: a 1.25 m, b 30 cm, c 75 cm, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese aha wahitamo iki? Ese ni a, ni b, ni c cyangwa ni d? Aha igisubizo nta kindi rero ni a, ni 1.25 m. Igisubizo ni a, ni 1.25 m. 16: ni ryari ikinyabiziga gishobora kugenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitensi idakora? Mbese ni ryari ikinyabiziga gishobora kugenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitensi idakora? A, igihe kigenda ahamanuka, b, igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga, c, igihe gifite feri y'urugendo, d, ibisubizo byose nibyo. Mbese wowe muri ibi urumva igisubizo cyaba ari ikihe? Ese ni a, ni b, ni c cyangwa ni d? Aha rero igisubizo nta kindi ni b, ni igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga. Ni igihe gikuruwe n'ikindi kinyabiziga, nicyo gihe ikinyabiziga gishobora kugenda mu muhanda moteri itaka cyangwa vitensi idakora. 17: iki cyapa gisobanura iki? Mbese iki cyapa bari kutwereka ahangaha, mbese gisobanura iki? A, komeza imbere gusa, b, aho kunyuranaho imbere, c, aho guhagarara umwanya munini, d, inzira y'icyerekezo kimwe. Mbese muri ibi wahitamo iki? Ese ni a, komeza imbere gusa, b, aho kunyuranaho imbere, c, aho guhagarara umwanya munini, d, inzira y'icyerekezo kimwe. Aha rero igisubizo nta kindi ni a, iki cyapa gisobanura gukomeza imbere gusa. Baba bakubwira ko icyo ugomba gukora ari ugukomeza imbere gusa. 18: ahatari hejuru cyane y'ubuso bumurika h'amatara ndangambere na ndanganyuma ntihashobora kuba aharenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. Ahatari hejuru cyane y'ubuso bumurika h'amatara ndangambere na ndanganyuma ntihashobora kuba aharenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye: a, 1.50 m, b, 1.75 m, c, 1.90 m, d, 2.10 cm. Mbese muri ibi wowe wahitamo ikihe? Ese ni a, 1.50 m, b, 1.75 m, c, 1.90 m, d, 2.10 cm. Aha wahitamo iki? Aha rero igisubizo nta kindi ni c, ni 1.90 m. Igisubizo nta kindi ni 1.90 m, ni c, nibyo bipimo batubazaga. 19, ikibazo cya 19: iyo ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu, agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana, kandi akagomba gushyirwaho ku buryo buteganye uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri mu burebure bwacyo, ariko ibi ntibikurikizwa ku matara akurikira. Ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana, kandi akagomba gushyirwaho ku buryo buteganye uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri mu burebure bwacyo, ariko ibi ntibikurikizwa ku matara akurikira: a, itara ndangamubyimba, b, itara ndangaburumbarare, c, itara ribonesha icyapa kiranga numero y'ikinyabiziga inyuma, d, a na b byose nibyo. Mbese wowe muri ibi bisubizo urumva igisubizo cyaba ari iki? Ese ni a, ni b, ni c cyangwa ni d? Aha igisubizo rero nta kindi ni c, ni itara ribonesha icyapa kiranga nomero y'ikinyabiziga inyuma, kuko n'ubundi iryo tara riba riri aho ngaho kuri nomero y'ikinyabiziga inyuma, ntabwo riba riri mu mpande. Rero aha igisubizo ni c, ni itara ribonesha icyapa kiranga nomero y'ikinyabiziga inyuma. Ikibazo cya nyuma ari nacyo cya 20. Nta tara na rimwe cyangwa akagarurarumuri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyabyo cyo hasi cyane kimurika kitaba kiri hasi y'ibipimo bikurikira kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye. Nta tara na rimwe cyangwa akagarurarumuri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyabyo cyo hasi cyane kimurika kitaba kiri hasi y'ibipimo bikurikira kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye. A. Santimetero 30. B. Santimetero 40. C. Santimetero 50. D. Metero 1 na santimetero 55. Mbese muri ibi bisubizo wowe urumva igisubizo cyaba ari ikihe? Muri ibyo bipimo batubajije byaba ari ibihe? A, B, C cyangwa ni D? Aha rero igisubizo nta kindi, ni B, ni santimetero 40. Igisubizo ni B, ni santimetero 40. Turagushimiye rero ugeze kuri uyu munota ukidukurikiye, tukwifurije intsinzi mu kizami uri kwitegura, ndetse niba ukeneye ubufasha bwo kuba twagufasha kubona kode yaba iya provisoire ndetse n'iya permis, ushobora kutwandikira kuri 0723579083, niyo nimero watubonaho. Turabashimiye, naho ubutaha.